Eka ngushimire cyane wowe udukurikiye muri aka kanya nguhe ikaze muri aya makuru nkubwire ko umugabo witwa Twagira Yezu Bertin wo mu karere ka Kamonyi washakaga kuba umukandida wigenga ku mwanya w'ubudepite ngo yabuze ibyangombwa hafi ya byose bisabwa uwiyamamaza. Uyu uretse kubura ibyangombwa ngo yabuze itike imusubiza mu rugo bityo ngo arasaba icumbi mu asaba icumbi nyine mu gasata abe ariho arara. Ibyo byabaye ku munsi w'ejo mu gihe uyu munsi ariwo ku munsi w'ejo nyine hari umunsi wa nyuma wo gutanga kandidatire bwana Twagira Yezu wifuza kuba umudepite izinduse ajya kuri komisiyo y'igihugu y'amatora ariko abura ibyangombwa bisabwa ushaka kwiyamamaza. Twagira Yezu mu kiganiro yagiranye n'ikinyamakuru Rwanda yavuze ko atewe ipfunwe n'ukuntu ari butunguke iwabo aho atuye adatanze kandidatire ye kubera ko ituzuye. Mu magambo ye yagize ati naje kuri komisiyo y'amatora nzanye kandidatire yanjye ku mwanya w'umudepite wigenga ariko ibyangombwa byanjye ntabwo byuzuye ubu mfite ipfunwe ry'ukuntu abaturage bari buze kumenya ko natanze kandidatire yanjye. Bitewe nuko uyu Twagira Yezu Bertin yari amaze hafi isaha irenga ahagaze ku muhanda umunyamakuru yaje kumubaza icyo agiye gukora na cyane ko uyu munsi umunsi w'ejo nyine ariwo wari umunsi wa nyuma wo gutanga kandidatire. Yagize ati ubu ntacyo nakora kuko n'ubu undeba nabuze itike nsubiza mu rugo ngiye kugenda ndare muri bene wacu mu gasata nduhuke hanyuma ejo nzabone uko nkomeza urugendo rwanjye kugeza ngeze i Kamonyi. Gutanga list na kuka y'abakandida bemejwe bizakorwa gutangaza list na kuka y'abakandida bemejwe bizakorwa nyine ku itariki 14 Kamena muri uyu mwaka wa 2024. Iyi niyo foto ya Twagira Yezu ejo abuze itike imusubiza iwabo nyuma yo kubura ibyangombwa byuzuye kugira ngo ikigo cy'igihugu gishinzwe itora cyakire kandidatire ze. Dukomenti yawe witunakora subscribe kuri utarakora subscribe hano.